Miyandi makuru twabateguriye ministri w'intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente yagaragaje ko kutesa umuhigo wahizwe bizajya bihanwa kuko ndetse no kuba nta cyakozwe ibi rero yabitangaje mu nama yahuje ministri w'intebe n'izindi nzego zitandukanye. Umunyamakuru wacu Kwizera John Patrick yaratubereye atuteguriye ku buryo burambuye. Aha hari mu nama yahuje abaministri, abayobozi b'ibigo bitandukanye ndetse n'abayobozi b'uturere basuzumaga ibiteganywa gukorwa mu mihigo y'umwaka wa 2019-2020 mu nama yabahuje na ministri w'intebe. Ministri w'intebe Dr. Edouard Ngirente yasobanuye ko umuhigo utazajya ugerwaho uzajya ufatwa kimwe n'utaratangiye kuko hari bamwe mu bayobozi usanga barwana no kwesa imihigo mu gihe iya mbere ibitaruzura ntikurikiranwe kuko yatanzweho amanota. Twifuza ko umuhigo ugomba kuzura utaba wuzuye ukangana kimwe n'utarakozwe kuko icyo gihe cyo tureba nicyo twagejeje ku baturage. Ni muri rwa rwego twavugaga ko niba abaturage bakeneye ishuri ukaryubaka ntiryuzure ubungane kimwe n'utararyubatse kuko n'undi abana bako karere ntibaba biga kuko intego yo kubaka ishuri no kugira ngo abana bige. Nidusanga ishuri ricagase rituzuye abana ntibaba biga kimwe n'utararyubatse nabo abana ntibiga, so difference iba iyo ryuzuye n'abana biga ko intego ni uko kugira ngo abana bige. Niyo mpamvu twemeza ko umuhigo utuzuye ungana n'utarakozwe. Muri iyi nama hagarutswe ku bibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage cyane mu miturire, ibibazo by'ingutu bikwiye kwitabwaho birimo kurwanya imirire mibi, kunoza imicungire y'umutungo n'imari bya leta, inzego zose ndetse n'ibigo bya leta ko byazajya bitanga raporo nta makemwa clean audit report. Hari ugusubiramo ibigenderwa kugira ngo duhe inzu umuntu n'inzu tumu ko izaba ingana, ubwo ibyo bizategwa mu gihe kitarenze iminsi 10, noneho twongeye tubisharinge na ba meyazi n'inzego zose n'ibigomba gukora iyo nzu n'agaciro ugomba guhabwa, kandi bigamije kugira ngo inzu igure make yashoboka ahubwo duhe benshi bazikeneye. Icya kabiri ni uko nyine target twihaye ni uko 30 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2020 nta mumeya cyangwa umuntu uzaripota ko afite umuntu mubari kuri iyi lisite y'uyu munsi utaratujwe. Abazavuka bashya bonyine tubamanaje kuko ariko at least abari kuri iyi munsi tuzabatuza by June 2020 niko twiyemeje. Hanyuma icyo gihe hazabona na system yo kuripotinga ku bantu bashya bakeneye amazu bagenda bavuka bitewe n'uburyo baba bafite iyo vulnerability. Hari kandi ibyatanzweho umurongo mu rwego rwo kwihutisha serivisi. Umuyobozi uje gusura akarere kuri sector niyi mushobora kwicara mukavuga uwo mwumva wari bujyane ufite ibyaramufasha kumva. Hari n'igihe meyatawe atabariwe uri expert iyo sector ariko akafininga nk'aho kuba adaherekeje umuyobozi bihindutse icyaha. Nagira ngo mbama n'impungenge nta cyaha kirimo kuba umuministre yaza meya ari busy akamuha vice meya wenda ko ari gukora kuri iyo domaine cyangwa akamuha n'umudirigiteri umetirize ibyo bintu bakajyana. Icyangombwa nibyo ndi ministre wabo bamutavuga ni communication. Ntazaze ngo umukwepe ariko mwandikiranye neza akaba batinza banje kureba ibijyanye no guca terracing cyangwa ibijyanye na mining mukavuga muti umudirigiteri ukora kuri ibyo bintu ni kanaka ni uzagwerekezanye kuba ministre, ntabwo ministre azigera ababara. Icyangwa ni communication ariko twasanze bamwe yazibigwa babona umwanya wo gukora noneho amadosiye akomeye kubera ko bigwa baduherekeje aho tugiye hose icyoro cyahawe umurongo. Ministri w'intebe yagaragaje ko hari umushinga munini wo kubaka amashuri mu rwego rwo gukemura ikibazo cy'abanyeshuri bakora ingendo ndende bajya ku ishuri. Ni umushinga uzaterwamo inkunga na banki y'isi ukaba ari umushinga uzatwara miliyoni 200 z'amadolari. Kwizera John Patrick, i Kigali.